aramubwira ngo cyakorane narapfuye ariko dore ndiho kandi mporaho iteka ryose ndashimira Kristo ko ari ufite urufunguzo yego ntabwo ari yanko urufite ntabwo ari grand frère urugira ntabwo ari umuturanyi urufite ariko ibazi yaba ari kanaka urufite umva wowe udukurikiye ibaza ari yaba ari wa muntu urufite oya n'Imana irabizi ko ibituriza bihari yes irabizi ko bihari ariko ndashimira Kristo ko ari ufite urufunguzo wenyine niyo mpamvu ibyo bakwifurije bitakugezeho haleluya umuntu usenga aratungurana yaba ari ku manywa yaba ari nimugoroba yaba ari mu gitondo yaba agenda aratungurana abantu bagahindura amagambo ati ni wa munyamasenga byari byaragarika cyane haleluya gusenga n'ubuzima hari igihe umuntu asenga byaranze kwemera abantu bakabona ari umuntu umeze gutyo ariko umuntu ukina asenga cyangwa se umuntu usenga uko byaba biri kose ujye umwitondera kuko gusenga ni ibintu bikomeye reka dukomeje gato nyuma y'iyo ndirimbo y'urufatiro wahereyeho twongeye kubaha ikaze abakurikira Izabisoza TV tunejejwe no kubana namwe kandi uyu munsi duhaye ikaze abo mu ntara y'Iburengerazuba Iburasirazuba Amajyepfo n'Amajyaruguru ndetse n'intara ya 5 y'umujyi wa Kigali ntabwo twakwibagirwa inshuti zacu zo hirya no hino intara y'abadiaspora mwese tubahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu cya Izabisoza TV nk'uko bisanzwe tubarebera ibyiza bikwiye byururutse imitima bihembura ubugingo ndetse no mu buzima bwacu bwa buri munsi twabarebeye umutumirwa inshuti yacu by'umwihariko inshuti yanjye Torero reka abasuhuze hanyuma abibwire mu kanya tubanze tuze gusenga ariko yamaze kutwibwira murakoze cyane amazina nitwa Nsengiyumva Jean Torero nkaba ndi umugabo mfite umudamu nkaba nsengera mu itorero rya ADEPR yego bari umugisha cyane Torero wadusengeye hanyuma tukabona gutangira Mana turagushimiye tugushimiye ko umukozi w'umuhanga tugushimiye ko ushobora byose tugushimiye ko watuzigamye ukaturinda tugushimiye ko watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu tugushimiye ko tukigenda bikemera tugushimiye ko tukivuga bikemera turaguhamagaye ngo uzubane natwe utugirire neza muri iki kiganiro kugira ngo ababyumva bose bahemburwe nawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen Mani umugisha Torero ni muntu ki tugiye kuganira ese kubera icyo ari Torero ngo Jean Torero murakoze cyane amazina yanjye ubundi ni Nsengiyumva Jean ariko Torero rijyaho kubera umuhamagaro wo gusenga uwo muhamagaro rero nakundaga gukora mu bintu by'urusengero gukoropa kuba ndi mu bana kuri eglise muri ADEPR abamimba Torero rimfata aricyo niryo muhamagaro Torero ariko nanjye utarishyizeho ntago mba nishimye kuko hose Torero ubwo nanjye rero nitwa Nsengiyumva Jean Torero udashyizeho Torero bibabigize Jean Torero turakwishimiye cyane kera hari igihe bavanga umuntu abaye icya 10 cy'itorero nawe suri icya 10 cyangwa amaturo murakoze buri wese agira ikimwerekanaho uwo mwuka niyo mpamvu buriya bakwise Torero bifite icyo bivuze cyane kuruta uko wanabyiyita Imana ishimwe cyane hanyuma Torero abantu bamuzi nk'umuhanzi uhanga indirimbo z'Imana agara umuhanzi ku giti cye ese hari ivuga ibyo kera twaya tuvuga ngo ni umuhanzi ku giti cye ubu ngubu ntago mukiri ku giti cyane hari ababivuga kuko ari byo bamenyereye ariko ubigenzuye dusigaye dukoresha ivuga ngo uri umuhanzi ku giti cy'Imana ushyigikiwe n'Imana kuko ku giti cyawe ntibyakunda umwanditsi yaravuze ngo nshobozwa byose na Kristo kuko ari we imbaraga niyo mpamvu ku giti cyawe bitakunda Yesu abaho umugisha hanyuma mbere yuko dukomeza hari abantu bazi Torero cyane cyane
ku ndirimbo ivuga ngo ntawe usenga kina ntawe usenga kina kandi ukandagiye usenga ntabwo hajyaho nyora. mbere yuko dukomeza kadushyiraho agatero kamwe k'iyo ndirimbo hanyuma tuze gukomeza mu kanya turayiririmba yose. yego ntawe usenga kina kandi ukandagira usenga ntabwo ajyaho nyora. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Haleluya, Amina. haleluya. Tore, imyaka tumaranye, wabaye inshuti yanjye, bigera n'igihe bavuga ngo tuva inda imwe, bajya bavuga ngo dushobora kuba dusa. Simbizi buriya nzareba kuri kamera niba dusa koko nzabimenya. Oya, mu Kinyarwanda bavuga ngo inyanda ni iya mweru, umubyeyi asa n'umwana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma torero, mbere y'uko uza kutubwira iby'iyo ndirimbo kuko ndabigarukaho, ndabizi ko ni indirimbo yanjye. Mbere y'uko tuza kugaruka kuri iyo ndirimbo, twagira ngo mubwire abadukurikiye torero ninde, komoka he, yabayeho mu buhe buryo kugeza uyu munsi ninde, aracyari umusore, ni umugabo, kuba wariswe torero, hari umuntu ashobora guhita yimagine ati birashoboka ko yaba yarakuriye muri Sunday school, kuko byaje ari mutoya. Bagira ngo muduhe mu ncamake y'ubuzima bwanyu. Karibu. Yego, murakoze cyane. Ndahera kuri torero. Torero bitangiriyeho nari umuntu nyine ukunda gusenga, kuririmba, gukoropa urusengero, kuba mu bana, nuko izina torero ryamfashe. Icyo gihe nari nkiri umusore, rimfata rityo, nanjye nitwa torero nyine mw'ubwo buryo, numva biranyuze kubera umuhamagaro. Rero igihe kiza kugira nshaka umudamu 2016 ku itariki 20 z'ukwa gatatu. Ubu maze imyaka 7 hafi 8 nza gushaka, ndabyara, mfite umudamu n'abana 3. nkaba mbarizwa mu itorero rya ADEPR ku Gasave, nkaba ndi umugabo. Haleluya, ndashima. Mvuze ngo nkaba ndi umugabo, ntago ndenganya abataraba abagabo, nabo wenda byaranze. Ariko no kugira ngo umuntu abe umugabo ni imbaraga z'Imana isumba byose. Ndashimira Imana ko ndi umugabo. Haleluya. Amen. Torero rero nguwo ni umuntu umeze gutyo, ndi umugabo, haba nkora umurimo w'Imana. Yego. Yego. Torero yavukiye mu mujyi wa Kigali. Aha. Navukiye mu mujyi wa Kigali ara ku Gisozi. Hariya hitwa Intora. Impande ya Yerika haruguru gatoya. Ndi umunyamujyi, ariko sinjya nkunda kubivuga ko ndi umunyamujyi. Mu ijambo ry'Imana yavuga ngo twicishe bugufi. Ushobora kubwira umuntu ngo uri umunyamujyi ugasanga aranawukurusha, ariko navukiye ku Gisozi. Navukiye ku Gisozi, ndi umunyamujyi rero. Abantu bavukiye mu mujyi mwese turabasuhuje. Nanjye ndabasuhuje, nabo mu ntara ndabashuje, bose turi bamwe. Yego. Imana ibahe umugisha. Hanyuma umuhamagaro waje gute, kugeza ubwo wisobanukirwa ukamenya impano yawe ukerekeza mu buhanzi? Abandi ba pastoro, abandi bajya mu kidiyakoni bakagumaho, ariko wowe byaje gute kugira ngo umuhamagaro wo kuririmba uze? Namye nkunda kuririmba. Muri icyo gihe nyine nakoropaga urusengero, nageraga nk'ahantu nkumva barimo barashyiramo indirimbo za Hoziyana zivuga ngo ibimenyetso by'ibihe, nkahagarara nkayumva, mvuye nko kuvoma nkiri umwana, nkumva biraje, nkumva imosiyo ziraje, amarira araje, nkayumva. Ubundi nkajya kuvoma nanone, nkumva bararirimba indirimbo za Gihogwe ngo bakundwa bene data nimuhumure, umwami twizeye n'umunyembaraga, niwe tangirira akaba n'iherezo, mu byaremwe nta kintu kitaremwe nawe, turi ibikomangoma. Noneho bagera hano
cya gitare Mose yigeza kubita kikava amazi abisiraheli bose bakanywaho. Burya ni Kristo, burya ni Kristo, natwe duhanganye na Satani, mu izina rya Yesu turanesha. Amen. Nkumva ndanezerewe, nkumva ndanezerewe. Igihe rero kiza kugera ndaririmba ntangirira ku ndirimbo ivuga ngo ntawe usenga kimwe. Niyo wabanje? Niyo nabanje mu ndirimbo za mbere. Ariko inyuma yaho gato nahuye n'ibigeragezo bikomeye. Twajyaga dukora ibiterane tukandika dusaba kuririmba, agapapuro twandikira abashumba cyangwa pasiteri, bakaduha rimwe na rimwe, ubundi ntibatwime tukababara. Ariko burya Imana iyo yavuze iba yaravuze. Ndibuka igihe kimwe nasabye kuririmba ntibyakunda, biranga kubera umwanya, ariko numva ndababaye. Umugabo ambwira ijambo rikomeye, arambwira turabona wari kuririmba n'abantu bari hano bakomeye. Ndabwira nti nari kuririmba kuko numvaga mfite umuhamagaro. Arambwira ati ntabwo bari kuririmba, ati rega buriya ati mwe muracyari bato. Ariko nawe namusubije ijambo rikomeye, ndamubwira rega burya n'izibika zari amagi, natwe tuzageraho, nubwo turi gukambakamba tuzageraho tugende. Aleluya. Nubwo ubona uri gukambakamba mu muhamagaro runaka, ariko ari igihe Yesu azagutera iteka ukagenda, kuko wavuze ijambo rikomeye, uravuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Imana iguhe umugisha. Nuko natangiye rero umuhamagaro wo kuririmba. Indirimbo yitwa Nawe Usenga Kina iraza, ariko yaje mu bihe bikomeye, mu bihe nari narasuzuguwe. Mana nyagasani, shimiye Imana ko igikura umuntu hasi ikamuzamura ikamwicazanya n'ibikomangoma. Nari narasuzuguwe ntabasha kuririmba, indirimbo iraza nza gusaba kuririmba nanjye ntazi iby'indirimbo. Ari bwije naranayikoresheje iri ku muziki, ndasaba ati ndasaba kuririmba. Icyo gihe twari dufite umuvugabutumwa bita Bongo Alphonse, dufite pasiteri wacu umugabo twigiye ku birenge, dufite n'abandi bakozi b'Imana. Nza kuririmba iyo ndirimbo rero, Imana iranshyigikira mu buryo bukomeye, nza gusanga ariyo ndirimbo Imana igiye kumeraho umugisha. Abantu barambwira ati felicitation, ariko ikintu nshimira Imana nuko iyo umuntu avuze ijambo ritari ryiza, Imana yikoze ararihindura. Wa mupapa ne waje arambwira ati ariko uziko wambwiye ijambo rivuga ngo n'izibika zari amagi, ati none nawe ugiye kubika, ati iyi ndirimbo kiniryoheye cyane. Shima Imana rero mu mutima, ni Imana igiye gukora. Yego, Imana ishimwe. Nuko natangiye kuririmba. Imana ishimwe cyane. Reka abadukurikiye tubabwirire ijambo, igihe kikubika mu gihe kikuririje ikindi gihe. Igihe urimo ntikigutere ikibazo, ahubwo igihe kikubitse mu gihe ariko kikurindirije ikindi gihe. Torero yarabitswe mu gihe, nubwo bavugaga ngo ntibizemera, ariko n'izibika zabaye amagi. Imana ishimwe cyane. Nongere mbabwirire ijambo, uzirinde kurebera umuntu mu gihe arimo, kuko icyo gihe arimo ntabwo aricyo gihe azahoramo. Kandi pe komera nawe, gira ibyiringiro, kuko igihe kikubitse mu gihe, ariko ibihe bijya bikora handova ku buzima bw'abantu. Reka tugaruke kwa Torero. Iyo ndirimbo ijya kuza kugira ngo uvuge ngo ntawe usenga kina, birumvikana ko hari habayeho gusenga, gusenga kugira ibintu kubirindura. Ibyo bintu waba ukibyibuka byaguteye kuhita uvuga ngo ntawe usenga kina? Ndabyibuka, nshimye n'Imana yuko ubimbajije, kuko biri mu bintu bijya binsubizamo imbaraga. Mbere yuko ndirimba Ntawe Usenga Kina, nabayeho ndi umusore, hanyuma rero nza gutira umuntu imyenda, ishati ndabyibuka, ijya gusa n'ubururu, arayiniza umunsi umwe njya kuririmba, arongera arayiniza umunsi wa kabiri, ariko amaze kuyiniza arambwira ati rero ishati yanjye urayijyana ukayizanamo ifite ibyuya byinshi, ntabwo nzongera kugutiza ishati.
numva ndababaye warabyinaga ugakabya ndagenda ndasenga mbwira Imana ni Imana ni wowe wamamagaye ukwiye no kungirira neza. Bwa kabiri arongera arambwira ijambo rikomeye, arambwira ati uzi ko urutwa n'idebe rya usa. Numva ndababaye. Aho rero niho hateye Imana gukora. Aho hantu bambwiye ngo ndarutwa n'idebe, bakongera bakambwira ngo ndarutwa n'igare, aho niho ngiye gutinda. Yabitewe nuko yabonaga buri gihe njya gusenga ngaruka nongera njya gusenga, aranambwira ati ibyo bintu byanyu byo gusenga, ati ndabona urutwa n'idebe. Ndagenda ndarira ndasenga. Hama haza kuza umuvugabutumwa abwiriza ku kintu bita amasengesho. Amasengesho ayabwirizaho. Ariko avuga ijambo rikomeye, avuga yuko nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Avuze ko nta sengesho ry'umunyagara, Imana iramishura numva ijambo riraje rivuga ngo nta usenga kina. Noneho mpita mfatira kuri wa mugani nawe uraza uvuga ngo ukandagira agahungu ntaho nyora. Ukandagira agahungu ntaho nyora. Numvishijwe riraje ravuga ngo nta usenga kina. Kandi ukandagira usenga. Kandi ukandagira usenga ntabwo ajyaho nyora. Ati gusenga nibwo buzima, gusenga n'imibereho. Nuko indirimbo yaje ivuga ngo nta usenga kina. Nuko bari bambwiye ngo ndarutwa n'idebe, ngo ndarutwa ngo n'igare, ariko ko mubona ntabwo ndutwa n'igare. Imana igenda ikora imirimo n'ibitanga. Mu magambo make, ntabwo Imana yaguhagurutsa utarasuzuguwe, ntabwo Imana yaguteza intambwe utarabanje gusubira inyuma ngo ubanze ufate. Hari imigozi kuzirika ukavuga ati ibi bintu ntibizakunda, ariko ku buryo bw'Imana birakunda. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Niyo mpamvu naririmbye ngo nta usenga kina, kandi ukandagira usenga ntabwo ajyaho nyora. Kandi gusenga nibwo buzima, gusenga n'imibereho. Mu magambo makeya, isengesho niryo ryonyine rikomanga urugi rw'Imana rugakinguka. Ndashimira Imana ko tuzigama amasengesho, igihe kikagera ikayakuramo ikadutabara. Haleluya. Mu magambo make turasabwa kuzigama amasengesho, tukayazigama. Imana igenda ikoramo buke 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 ikadutabara. Nta usenga kina, kandi ukandagira usenga ntabwo ajyaho nyora. Isengesho niryo ryonyine rikomanga urugi rw'Imana rugakinguka. Imana ishimwe. Turaza gusaba bari ku buhanga bw'ibyuma baze kudushyiriraho iyo ndirimbo ya nta usenga kina. Ngira ngo warayikoze, ikoreye n'amashusho. Shyiriraho iyo ndirimbo ya nta usenga kina, tuze kureba wa muntu bavugaga ngo ararutwa n'idebe. Ako kantu hanyuma nicyo gituma nezererwa Imana, kuko amagambo menshi batuvuga iyo Imana iri mu ruhande rwabo, niba banditse ngo ndarutwa n'idebe, Imana izana shifu ikahita yandika ati efase, ikandikaho ngo ndagutabaye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Amina. Ndumva mfashijwe cyane. Ndafashijwe. Hari igihe abantu bagira ngo ni ukuyikora mu byuma gusa cyangwa no kuyishyira muri studio gusa. Twagira ngo turirimbire nibura, niba turirimba igitero cya nyuma kiri live, hanyuma tukaza no kuyikurikirana, ariko wayituririmbiye cyangwa nurura kuririmba nta kibazo. Nta usenga kina, kandi ukandagira usenga ntabwo ajyaho nyora. Gusenga nibwo buzima, gusenga n'imibereho. Pawulo na Sila mu nzu y'imbohe, babakandagira bahonyora, babahora Imana dukorera. Bararirimba barasenga, isengesho rya simusiga rikingura umuryango wa gereza. Basohokamo bidegembya, abarinzi ntibamenye ibyabaye, basigara basobanuza, bamenya kukandagira usenga adakwiriye kujyaho nyora. Nta usenga kina, kandi ukandagira usenga ntabwo ajyaho nyora. Gusenga nibwo buzima,
gusenga ni imibereho, umuntu usenga ntukamwishinge, agenda afite icyo yokeje, ujye wirinda kumuvuga kuko akenshi ajya atungura abantu, ushobora kumubona mu gitondo akennye, ku gicamunsi agasubizwa, ashobora kurara ataka amafaranga, bugacya akabara amabarano, agafata ku mfura za beneri akajya kubitsa muri beneri. Ntawe usenga akina kandi ukandagira usenga, ntabwo ajya ahonyora. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Haleluya. Barishimwe cyane. Nanjye hari igitero kimfasha kiravuga ngo umuntu usenga ntukamwishinge, agenda afite ikintu yokeje, ngo ujye wirinda kumuvuga kuko akenshi ajya atungura abantu. Mu magambo makeya ushobora kumubona mu gitondo akennye, ku gicamunsi agasubizwa, ashobora kurara ataka amafaranga byayoberanye. Ari byo navugaga ngo tuzigame amasengesho, bugacya ugafata amabarano, ugafata ku mfura za beneri ukajya kubitsa muri beneri. Haleluya. Umuntu usenga aratungurana, yaba ari ku manywa, yaba ari nimugoroba, yaba ari mu gitondo, yaba agenda aratungurana, abantu bagahindura amagambo ati niba munyamasenga byari byaragarika cyane. Haleluya. Gusenga ni ubuzima. Hari igihe umuntu asenga byaranze kwemera, abantu bakabona ari umuntu umeze gutyo, ariko umuntu ukina asenga cyangwa se umuntu usenga uko byaba biri kose ujye umwitondera, kuko gusenga ni ibintu bikomeye. Reka dukomeje gato, nyuma y'iyo ndirimbo y'urufatiro wahereyeho nagiye gushaka mfite inzu, umuvandimwe umwe muri famiye turi benshi, ntawe ntunze agatoki, aza kugira ibibazo bya banke arayigurisha. Inzu arayigurisha, ku Gisozi ari iyanjye, nari narayikuye mu bintu byo kwesitara, inzu ayigurishije, nza guhura n'ibibazo, arumva kujya gukodesha wari ufite inzu, inzara irandya, ndagenda ndeba imirari ntareba imirari. Imana izakurinde kurirwa n'inzara. Inzara irandya, mererwa nabi, ariko ngumya kuri bya sezerano bivuga ngo ntawe usenga akina, ndagumya ndasenga, Imana iza kungirira neza, iminzu. Nza guhimba indirimbo ivuga ngo uri Alpha Yesu, uri Omega, sinzi ukuntu bigenza, nkaryama bikemera, Imana iragushumbusha guhinza, nkabyuka bikemera. Ifite rufu rivuga mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko uzangirira neza, birahari Imana, birahari, birahari Imana, birahari. Uri Alpha Yesu, uri Omega, sinzi uko ubigenza, nkaryama bikemera. Uri Alpha Yesu, uri Omega, sinzi uko ubigenza, nkabyuka bikemera. Uri Alpha Yesu, uri Omega, sinzi uko ubigenza, ukambeshaho. Mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko uzangirira neza, birahari Imana, birahari, birahari Imana, birahari. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera, turakuzi Yesu ugira neza, dufite ibihamya by'ibyo wakoze twagusogongeyeho, ugira neza. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera, turakuzi Yesu ugira neza, dufite ibihamya by'ibyo wakoze twagusogongeyeho,
ugira neza, mfite ibitso birenga kimwe binyemeza yuko uzangirira neza, birahari Imana birahari, birahari Imana birahari. amen amen. Igitero cya nyuma nacyo kiravuga, uri umwungeri wanjye Yesu sinzakena, ndagenda nkabona biremeye. Haleluya. uri umwungeri wanjye Yesu sinzakena, ndareba nkabona biremeye. ni wowe undyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Haleluya. Amen. Nuko nahise ndirimba iyo ndirimbo, nayo ifite video, imaze igihe, nayo niba baze ngombwa kuyishyiraho. kuyishyiraho. Yego yego. Imana iduhe umugisha. Amen. Ndishimye cyane. Yego. Nabonye inzu mu buryo bugoye, ngowe, inzara yarandiye, ariko uko biri kose biraruta mbere. Haleluya. N'aka gasura dufite ni Haleluya. Yesu. Imana ishimwe. Ndishimye. Yego. Imana iguha umugisha cyane, turanezerewe. Umuntu yavuga byinshi, ariko reka tubwire abantu bari mu muhamagaro. Mu muhamagaro hari igihe usufuriramo. Yego cyane. Hari umushumba umwe inshuti yanjye, ni umushumba ukuze, mufata nk'icyitegererezo. Yigeze kumbwira ijambo, arambwira ngo Alexis, ngo itorero riragukomeretsa ariko rigasubira inyuma rikakomora. Mu muhamagaro ushobora gukomerekeramo, ariko kandi muri uwo muhamagaro niho ukirira. Mu rugendo mumaze kugenda, yaba urw'ubuzima mu muhamagaro, birashoboka ko hari ibyakugoye byinshi, ariko ni ikihe kintu cyaba cyarakubabaje, cyaba cyarakukomerekeje muri uyu muhamagaro kikakubabaza, kumva ko kikubabaje, hanyuma kuko risubira inyuma rikanomora, uranaza kutubwira noneho ikindi kintu cyagushimishije muri uyu muhamagaro. Yego. Ikintu cyambabaje muri uru rugendo, hari aho nageraga bakansuzugura. Nicyo kintu cyambabaje, ariko nkaba narize ijambo ryo guca bugufi, ryarancengeye, nkagenda nkicisha bugufi, bakansuzugura, bakanarangiza n'amateraniro. Amateraniro akarangira bavuze ati hariya hari umuhanzi. Noneho kuko Imana itajya ikiranirwa ngo yibagirwe umurimo, kandi akaba ariyo yamagurukije, hakabaho akantu kameze nk'akamenyetso, bagahita bavuga ati ariko mwibuke ko dufite umuhanzi wahoze avuga ko nawe ari umuhanzi. Umuntu akavuga ati reka tumwumve ibye, ariko nkaba nakomeretse. Nicyo kintu cyamumerekeje mu muhamagaro, nkumva navira nk'abandi. Koko waje mu gitondo uririmbye bahari uhari, abandi baraje bigishije uhari, basezereye amateraniro ntawe udahari. Noneho hakavuga undi muntu atari ko hano hari undi muntu waravuze ko nawe ari umuhanzi. Noneho amateraniro bari batangiye kwasira ati mwe mwihanganye gato, mwe mwicaye nawe tumwumve, reka tumuhe ibitero bibiri. Imana rero kuko yanga agasuzuguro, aho niho ikorera. Noneho mpita ndirimba ngo ntawe usenga kimwe. Habayeho nk'iminota igera muri 15, abantu ubuhanuzi bwanze gucika, bariruka baragira bate, bahita bavuga ati uno muntu niyongera aririmbe. Ndashimira Imana, hahise havuka umumama umwe, nanamuvuga ariko si ngombwa kumuvuga muri kamera, ahita nsinyira sheke njya kurutira muri beka yamabarano. Haleluya. Yamabarano ndayatahana. Yararotiriye sheke, indimi yazivuze mu mwuka nazo ndazizi kuzivuga, ariko ntabwo nazisubiramo, buryo ntabwo aba ari sawa. Indimi yavuze ari gusinya kuri sheke, ntabwo zizakuvamo. Imana bugira tabara. Icyo kintu cyarankomerekeje, ariko kitakizana n'ibyishimo. Menya yuko Imana iri kumwe nanjye mu muhamagaro. Mu magambo make uvuze ijambo numva ndishimye, ngari igihe ngo dukomereka tukavirirana muri no muhamagaro. Mu magambo makeya, utakomeretse ntiwanakomera, utababajwe urumva ntiwanishima. Mu magambo makeya n'ibyo bintu mbivugiye hamwe, kuko
bagisinya sheke nari nababaye ariko Imana imvunjiramo umunezero naha nishimye. Ibyo nabyo biri mu bintu byanshimishije. Ikindi kintu cya kabiri wari wavuze icyambabaje n'icyanshimishije. Ibyo byabaye nka gakuru na gatoya, habayeho kubabara habaho no kwishima, kuko ibaze kugira ngo umuntu mwe mutavukana amateraniro bayasezerere, uririmbe wakomeretse, Imana ihita ikora igitangaza, havemo umuntu afashwe avuga indimi asinye sheke. Yarinze afata sheke ari mu ndimi avuga ngo nawe usenga kina, arasinya arangije nanjye njya kwiyorotera muri ujya kuzana amabara fata ku mfura za Benedini amabara ndayabara. Imana ishimwe. Mu magambo make mu masengesho byose birimo. Haleluya. Ese nibuka ijambo rivuga ngo ubwo data na mama bazandeka ariko wowe uzandarura. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Ikindi cya kabiri nyine cyanshimishije ni ukubona inzu. Ni ukubona inzu. Ndibuka njya kubona inzu nabwo habanjemo kubabara, ariko Imana impa inzu. Nakubwiye ko nari mfite inzu nkayihomba, njya kubona inzu rero havutse ibintu bikomeye, haje inkuba n'imirabyo, ariko Imana igenda ibicisha bugufi, mbona inzu. Ubundi mu nzu nabyo byaranshimishije. Njya mbwira abantu niyo byaba ari ibati rimwe, burya kirazira gukabya ibintu Imana yakoze ukavugisha ukuri bw'ibyo yakoze. Niyo yaba ari amabati abiri ariko arengeje abiri, ntabwo nje kuvuga kuri kamera ko ari amabati abiri, ariko njye biranshimisha. Niyo yaba ari 15 ko njye nzi ko byavuye mu gusenga, byavuye muri maviyoloji, byavuye mu gupfukama. Maviyoloji hari ijambo rimaze iminsi rimfasha, nshaka no gukoramo indirimbo rivuga ngo tubipfukameho, ibyifuzo dufite, ibibazo dufite tubipfukameho mu masengesho. Nibinankundira nzagaruka hano kuri kamera, mfite indi ndirimbo nayo yunganira nawe usenga kina, ivuga ngo tumisengesho kuri Yesu. Tumisengesho kuri Yesu rirakuzanira igisubizo. Nayo nzayizana kuko hano ni mu rugo, hano niho tuvugira Imana naho tukabohoka. Imana rero ibaho umugisha. Ibyanshimishije nuko nabonye inzu. Burya gukodesha ufite abana biragora, ariko ndanihanganisha n'abakodesha nabwo nimwumve ko byacitse, kuko hari igihe Imana iguha uburyo bwo kwishyura inzu, ukayishyura ukabaho, kandi bizakunda. Hari n'ibindi Imana izagenda ikora. Imana ibaho umugisha. Amen. Amen. Yamfashijwe. Ubu ndumva nanagira gutya, ariko reka ntuze bajya bavuga ngo mukagenga, ariko numva mfashijwe ku buryo habaho no gusirimba nasirimba. Burya umuntu utazagukundira Imana azaba aguhemukiye. Imana ni Imana yumva kandi igakora kandi igasohoza. Magambo make niyo yonyine twishingishije. Magambo nta Mana nta buzima. Nta buzima. Abadukurikiye kuri za bisoza, tugiye gusa n'abasubikiye ahangaha. Torero turi kumwe ni uwacu. Nibwira ko hano ari mu rugo arisanga, ni umwana wanjye mu buryo bw'umwuka. Ndanagukunda, naguciye mu ijambo nk'umubyeyi, ndanagukunda. Burya nkunda umuntu wiyoroshya imbere y'Imana, akiyoroshya, kuko Imana niyo nkuru mu buzima bwacu. Dukwiye kujya tugenda twiyoroheje. Nkanagukundira yuko nawe ukunda ikintu bita isengesho. Burya nawe usenga kina ni wowe ukunda kuyipostinga, kandi ni ukugira ngo ivugabutumwa rigere hose. Imana igumisha no kunzana kuri kamera, ni ukugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Batabasha kugera mu rusengero. Hari igihe indirimbo isanga ahantu umuntu aryamye afite telefone ari kumva ubutumwa bwiza, akahakirira agahembuka, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Burya bya bintu byo gusenga, hari umuntu bitaga idebe arasenga, Imana imwindi bivuga ngo nawe usenga kina, none ageze aha, none yabonye n'inzu wenda irenze amabati 5, none Imana irimo iragenda imugirira neza. Imana rero ibaho umugisha. Barishimye cyane. Torero turamushimiye, kandi akomeje umurimo ni mugari imbere ye. Burya tugira n'abantu umwuka ajya ageraho bagashyigikira umurimo, kuko Bibiliya iravuga ngo abajyana na Yesu gutabara abandi bazahabwa ubugingo buhoraho. Wakumva yamukorera indirimbo imwe, wakumva yakora ebyiri, wakumva hari uko yabigenza,
cy'umwuka azakubwira ugikore, kuko ubutumwa avuga hari aho utagera, ariko indirimbo akoze igera kure. Muzagabana izo ngororano. Washobora kuduha kontakite yawe uzabikenera, ujya wemera ko abantu baguhamagara? Nta kibazo. Reka aduhe kontakite abazakenera kumushyigikira, abazakenera kumuhamagara bafashijwe, twebwe turabyemera nta kibazo. Yego, nomero ni 0788 8 24 82 60. 0788 24 82 60. Mwakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Duhumurije abantu bari mu gihe cyo gusuzugurwa, duhumurije abantu, dukomeje abantu barimo kugorwa n'umuhamagaro. Umuhamagaro hari igihe umuntu aba afite isezerano, ariko iryo sezerano rikakugerageza. Abantu bari kugeragezwa n'isezerano, abantu bari kugeragezwa n'umuhamagaro, nimukomere. Yabahamagaye irahari, yabahamagaye izabashyigikira, kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihene. Kanongere mbibutse ko future yawe iri mu biganza by'Imana, ntabwo iri mu biganza by'abantu. Abantu bashobora kuvuga yabo nk'uko babwiye torero, ariko future yawe, future ejo hawe hazaza ahishwe mu biganza by'Imana. Uhumure, ukomere, Imana izakugirira neza. Yego. Ari ijambo uvuze ndifuza ko warisubiramo abantu bakaryumva neza, ngo future yawe n'ejo hazaza. Ejo hazaza hawe hari mu biganza by'Imana, ntabwo hahishwe mu biganza by'abantu. Oya, nibutse ijambo Yesu yabwiye Yohana ari Patimo. Yaramubwiye ngo wirira Yohana ngo kuko ndiho. Aramubwira ngo icyakorane narapfuye, ariko dore ndiho kandi mporaho iteka ryose. Ndashimira Kristo ko ari ufite urufunguzo. Ntabwo ari yanko urufite, ntabwo ari grand frère urugira, ntabwo ari umuturanyi urufite, ariko ibazi yaba ari kanaka urufite. Umva wowe udukurikiye, ibaza ari yaba ari wa muntu urufite. Oya, n'Imana irabizi ko ibituriza bihari. Yes, irabizi ko bihari, ariko ndashimira Kristo ko ari ufite urufunguzo wenyine. Niyo mpamvu ibyo bakwifurije bitakugezeho, niyo mpamvu bashatse kugushyira ahantu utagiye. Tugushimiye umwanya uduhaye kugira ngo tuganire muri ubu buryo, kaduhumuriza abantu bawe, kandi reka dusabe kugira ngo abantu bawe bashyigikire abari mu bihe bimeze uku, abari mu bihe bigaragara, abantu bari mu bihe bidafite ishusho. Haleluya. Uri Imana ijya yambika ibihe ishusho, uri Imana ijya inyuranye ibihe. Turasenze ngo unyuranye ibihe kuri aba bantu mu izina rya Yesu Kristo, kandi bakanguriwe kugusenga, kuko ntawe usenga, nta muntu wakwegereye ngo Mana ishimwe cyane, Mana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Ijambo ryawe riravuga ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Aba bantu bari mu masengesho tubasabiye imbaraga zidasanzwe. Aba bantu bari mu masengesho tubasabiye agacu mu izina rya Yesu Kristo. Aya masengesho nakora ibintu bikomeye, aya masengesho naritura imisozi, aya masengesho narema ibishya. Haleluya, haleluya. Aya masengesho nagira ibintu avutsa. Haleluya. Aya masengesho niyitsa imisozi. Aya masengesho natuma ingumba zibyara. Aya masengesho natuma ubukwe buba. Aya masengesho, haleluya, aya masengesho nakura umuntu mu karengane. Aya masengesho nanyuranye izindi zigambana. Aya masengesho nagira ibintu akora. Aya masengesho nagira ibintu akora. Reka tubone ibisubizo muri aya masengesho abantu basenze. Urakoze torero, tumusabiye umugisha. Iri shurirwa yagize muri iyi ndirimbo nirikora ibintu binini cyane, yaba ku buzima bwe, yaba ku buzima bw'abadukurikiye, mu izina rya Yesu Kristo. Izina ryawe niryubahwe, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe niryubahwe. Amen, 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 amen.